mbabariro mpe ikimenyetso kimwe cyonyine kigaragaza ko murungi Sabe asambana na ngwino ndebe video Chris yashyize hanze nigaragaza ko Sabe yasusa igipango yego sibyo Sabe nago yasusa uburire nago yaguye ku gitanda ngo tuvuge ngo iki gitanda wagikoragaho iki wowe na ngwino ndebe niki kigaragaza ko yarari gusambana na ngwino ndebe kuko mana ibyo bintu muri kuvuga kuri Sabe nizo zanyu nizo zabagabo kuri kigali yafashe ka video sha umuntu yafashe video n'umugome uzi video yafashe ibaze gusiga kandi serega burandakimye yashyize hanze nuko yashyize hanze kize ari hasi kuriya sha wa muntu nawe ariko baramwemeza ko none uzi ikintu kigezweho nta mugore nta mukobwa ukima abagabo basigaye babiyimira gakureba kavuga ati sister wese ntago abakobwa zikuno b'Imana kwara dodo zawe kobwa araza kubwira ati ko byite bya ati abahungu aho abahungu hari wanzi ngo Sabe yimye induru ziravuga yibaza abaye nka jihad tukabona gasununu akunga jihad we yane numwako nkibonira iya video telefone yange bahise bayiye Sabe nimba ngwino ndebe ari umukobwa wabonye ko ari fresh kabisa kandi akaba yarangije gutandukana n'umugabo yes ganira n'umugore wawe mu byumvikane ngwino ndebe aburugo rwa kabiri kuko nanone kuvuga ngo ndetse uyu muntu harabayeho ibintu nka biriya bigeze akuzi kugira ngo umuntu agere hakugurira imodoka Yes, reka ngire mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakuna kandi dukuna nibitekerezo mutugezaho mutubwira ko namwe mukunda ibiganiro byacu. Reka nangire nsuzana no mu Rwanda, nsuzana muri hanze y'u Rwanda mbabwira ngo tubaha ikazi mu biganiro byacu. Ngiye mumva kuri mikoro nitwa Muhire Jason, ngiye mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye aho namwe itubahaye ikazi. Turi kumwe Namado twamusuye kugira ngo tuganire yarabyibushye. Hasi nabyibushye he. Kunanuka bwo nakora. Sohora ubona nabyibushye. Hasinze umujeho ndumvisha avuga ngo ngo yafite ibibazo ngo nibwa byibwa ahubwo ngo ibibazo ngo byagize. Byagiye nibwa nanuka. Nibwa nanuka. Ako bibaho hari abantu babyibushywa na stress. Kuryo stress zikubyibuhisha. Hari gihe nyine ufite stress urya ujye utukatuno twa hato na hato meze nk'uwi nkushaka guhunza ubwonko birimo gashiduka rero twa tuno twaguhaye ese we njya mbona na stress ugira naziterwa n'iki ese urashaka ko ngira stress nyine nicyo kibazo njya mbona hawe nakubona urakaye naba ndakazwa n'iki kwishima bwo wenda nakanukanya bwo urishimye nago twazubabaye nyambabara Haguri mbabaza. Naba mbabazwa ni iki kwizuba ibyaka imburikagwa. Iki kintu cyaba kimbabaje. Amakuru y'iminsi se. Shane sawa. Na mahoro masa. Ejo bundi sinzi rigiye nigeze kumva je rita vuga ngo filime yanyu ngo makuta nayo ngo igiye kugaruka. Iri hafi. Ngo iri hafi ngo Samusure ngo imyandikire ngo asigarize kwandika neza. Ayo Samusure se yigeze yandika nabe. Ine iminsi yaramaze nago yashaka kwandika neza. Ariko uyu munsi agiye kugaruka yandika neza. Ewe none hari abatamu arabemeza. Yego. Meze neza. Shane sawa nari bikabisa ndashima Imana. Nabantu benshi. Abantu benshi. Uyu munsi nje kugusura cyangwa se uyu munsi nje kugira ngo dukorane ikiganiro tuganira ku bintu bitandukanye biri kubera kuri imihanda. Uyu munsi rimwe mu bantu nzi neza ko babikurikirana umunsi ku munsi ubuza amakuru ubuza utuntu twari twose tuba duhari hari n'ibyo nyakubwira ahubwo nkumva wa makuru yaze nkibaze se uyu muntu ntumunyamakuru yuko naca nagira najya kubinyuzaho bikanshanga. Ejo bundi hari saga yaba twize no kwiganiraho gatoya uwitwa Murungi Sabe
aho baje kumwese rabuvuga yuko washobora kuba giye afite uruhare mu gutandukanya urugo rwo witwa ngwino ndebe n'umukobwa w'imanga nawe babaze kuri YouTube ndetse iyo nkuru yaje gutanga cyangwa se yaje gushyirwa hanze no witwa Karara avuga yuko ibi byose ngo byatubira Sabe kandi Sabe ari we nyirabayazana icyo twaje kubiganira ariko uyu munsi haje ndi saga igaragaza uwitwa ngo ni Sabe ngo yahubutse ku gipangu ngo cy'umwana w'imanga cyangwa se ngwino ndebe bivuga yuko ngo cyangwa ngwino ndebe yego ni kwangwa ngwino ndebe nyine niko makuru ari kuvuga nshaka nyine uze kuza kubitubwiye nda nk'umuntu ushaka kuba ufite amakuru cyangwa se nk'umuntu ushaka kuba ubazi wabibonye gute ku giti cyawe wenda ngendeye kubyahise byahise byarahise nani mpamvu yo kubisubiramo yego ariko ibyahise Chakralise twese twamuhe twaramuvebye pe tumuhindura n'umusazi tubigaragaza nk'itiko yashoye kandi koko ryari ryo ariko nibi ngibi ngewe ntago mbifata nkaho ari byo nkanje kuko Sabe niba nibuka neza video Chakralise yashyize hanze nigaragaza ko Sabe yasusa igipango yego sibyo Sabe nago yasusa uburire ntago yaguye ku gitanda ngo tuvuge ngo iki gitanda wagikoragaho iki wowe na ngwino ndebe Sabe twamubonye suta amini agwa asosuru ntago twamubonye ahubwo twamusanze yago twamusanze yarangije kugwa hari igihe okay Sabe ni shuti ya ngwino ndebe na nimpangaye yego iyo byo birazwi birazwi hari nabafasha kuri cano yabo nibiki nibiki niki kigaragaza ko yarari gusambana na ngwino ndebe icyo njewe nzi neza nuko hariya ni kwa mukuru wa ngwino ndebe wahitegereje neza urahaza oya ndanahazi na nabirinda ariko nimba ari kwa mukuru wa ngwino ndebe aka kanya nje kugusurura inshuti y'umuryango wanjye sibyo nkaza ari kwa mukuru wawe wenda ndi buhagusange cyangwa se njewe kuri inshuti yanjye muhi reka ngo urugero kuri inshuti yanjye njewe nawe tugiye gusura mukuru wanjye kuri inshuti y'umuryango sibyo twa tugiye gusambanirayo simbizi niki kigaragaza se ko bari bagiye gusamba nubundi kiriya gipangu ntago kisugo kuki atace mu muryango mu nyabagendwa ahuga gataruka icyo nicyo wakabajeje Sabe kwamubaze se aho waciye winjira kuki atari waciye usohoka bikaba bikugizeho ingaruka kugira ngo hari ahantu hashobora kuba harimo wenda bashobora kuba bagiye gusura mukuru w'uwo mukobwa wenda mu mafuti sometimes bashobora kuza nk'umuza Sabe no mu public figure azwi n'abantu arazwi n'impamvu abantu banayagaye barimo baramuvugaho nuko azwi ashobora kuba ahantu yaragiye n'uburyo yaragiyemo nuko yarameze n'uwari we atashakaga kwiyereka abantu akavuga ati ahantu umuntu uri buhambone biritwa ibiki ariko nyamara nta gusambana kurimo akanga guca aho hantu kugira ngo atabonwa n'abantu benshi agahitamo kwisotera bikaba byanamwe ku buryo umuntu avuga ngo agera ku rwego ku manywa yihanga avuga ngo sinshaka kubonwa n'abantu bose reka mitemo naruke asanzwe avugwa ko asambana n'uwo mugore yego sibyo bisanzwe bivugwa wari kumubona ashobora avuga ati nambona biritwa ko narinje gusambana sibyo cyo ni kimwe cyo ni kimwe kavuga ati aho kugira ngo bivugwe noneho banambona ahantu hameze gutya ndo mustari reka nisohokere nyamara wenda atari nacyo kimujyanye se kundi kuki muri kumva ko yasambanye ese ubundi ujyana asambanaho Sabara gutwaje si ibyo yaba yatanze ikibazo se kuryo umuntu atanahengera ku kagoroba kwenda bavuga ati reka nsohoke neza nenda na muntu mbonye kwako nubundi yabona ko irafoto cyangwa se ari amashusho agaragaza yuko umuntu ubundi yaje asa nk'uwikingiye kugira ngo abana bataza kumenya Sabe umuzika ngo yambara ingofero Sabe ariko ajya yambara ingofero uretse ko ndamubona yambaye iriya ajya yambara ingofero amarinete yambara ko tuyazi ntagarariye ubwo se ubwo ibyo bintu urumva byo umuntu atagira utuntu akeka muko nyine gukeka twakeka nk'abantu ariko ntabwo twakonfaminga shobora gukeka ko muhire yaje kunsura sibyo ariko ntabwo wakonfirma icyo yaje kunsurira nshobora gukeka ko basambanaga uretse ko banasambana ubundi si abantu
Ase bose bundi haru wa yurimu. Bundi bose haru wa yurimu. Bakuru, bafite ubwenge, bana bikoze, baba babyumvikanye simineri ngwino ndebe. Uretse ko nje nta nemera ko Sabi yasenyeye ngwino ndebe. Nimba ngwino ndebe yarasenye, ntago Sabi yamusenyeye. Gute se kandi. Nese ubwansenyera. Chakuba nabigira mu ruhare kugira ngo usenye. Gute? Gute? Oya birashoboka. Kenshi wakuzabinda ngakurarura bitewe n'icyo ndicyo. Ukandarura. None se umuntu nararurundi. Reka ntago wandarura. Nese ikintu cyari iki? Abagore mukunda amafaranga. Yego. Nese umugabo wangu ino ndebe yabuze amafaranga. Ariko byo byose Sabi ubanza murusha. Ashobora ko reka twemere ko Sabi amurusha. Ariko niba warabanye n'umuntu ari urukundo. Sibyo mujye mukomurusha mukomene ingasi. Yego. Niba umuntu mwarabanye ari urukundo. Sabenjije amafaranga ngahe kugira ngo utandukane n'umugabo mujyaranye kabiri. Si hari nababyayi kangahe se batandukana n'abagabo babo? Icyo gihe n'urugo ruba rwananiranye kubana bikaba ngombwa k'abantu batandukana. Nimba Sabe yaje mu rugo rwanjye. Umugabo akambwira ati "Giye umuntu simushaka." Nge nkavuga nti uyu muntu wenda harakazama cyangwa se hari byamfashijeho. Wo utamfashijeho ndabikubwira nk'umugabo wanjye. Ariko se ikibazo cy'amatsiko. Ukaba uri umugabo ufite ubushobozi. Bwo kuba umugore ugomba kumwitaho ndetse ukanamushyigikira mu bikorwa. Abagore baranzi neza ko bakunda gushyigikirwa. Kuryo wabura miliyoni zinga zo kuba wagura kamera ukaheza umugore wawe ukamugurira soundi ukaheza umugore akambwira ati akiri ibikoresho byawe umugore mwiza ujye ubifata. Ahubwo umugore akajya yirirwa ajya gutira umugabo mugenzi we. Kucyo atira uri umugabo we ufite ubwo bushobozi. Kucyo utayimugurira. Kusha kusa umugabo nabushobozi afite kandi Sabe ubufite. None umugabo niba nabushobozi afite umugore yicaye mu rugo. Areke gukora ngo Sabe nabukize bitwa ko basambanye. Kujya kureba Sabe bakabiganira. Yes, Clarisse ko yatizwaga na Yago. Ubu tuvuge ko basambana. None subwo niba umutoza nago aramukamera wamukameraga. Ko Sabe ko Yago yamutizaga. Ubu twicare tuvuge ko na Clarisse na Sabe na Yago basambana. Banange. Kuba wantiza kamera nka kuri kiganiro. Nta hantu bihuriye. Nubusambanye please niba wantize igikoresho nkojya gukora ariko yego na mugore afite nani mpamvu yo kumufuhira Clarisse afite umugabo yego none se yarusenye kuba yamutije kamera birasenye yego yarafite umusheri so wamubonye se jo bundi yarafite umusheri urugero nguhaye ntago nago nemeza ko basamara sim nta nubwo nemeza ko Clarisse yakora ibyo bintu sibyo cyangwa se yego ariko ubwo niba umwatizo ndi kamera nabo tuvuge ko basambana Kayabanza ari ubushuti ariko udafite icyo bugamije. Kuki ngo ndera atamishe tya Sabe? Ubwo bwa ari ubushuti bufite icyo bugamije. Ako sereka ako man. Mukunda negativity. Nawe mbwizo. Oya, uri amukobwa mwiza, nakumugore mwiza wabandi. Ndese kayese ni mubi. Oya, nako yagusaba gusanga nyine na mwanya wabyo yarafite. Ese kuki si yago nta mwanya wabyo afite Sabe akaba wufite? Ubu nuniza kamera nkajya kwikorera ikiganiro ni mfungura cyano ntago uzaza ariko ikibazo nuko batavuga ko dusambana none usabe ngo zino gushutinga nuko yitinga ngarabizi azi gushuta none se yago ntabyazi ntago ntagazi gushuta reka tuvuge ko nta nibyazi nta kibazo mwese ubwo niba mutuza hari ni gute yago yabikora kandi mutuza yarahari none se kameramani wa Sabe nago muzi Kuchahari niba Sabe akazi ke karangirira kuri tere karangirira kuri tere aho none se mbabariro mpe ikimenyetso kimwe cyonyine kigaragaza ko murungi Sabe asambana na ngwino ndebe amafoto ntago turayabona none uranyemeza gute ko Sabe asambana nawe none ikimenyetso kimwe gihari ni kimwe niriya video iriya video kuki bana mubajijemo ati niba umugabo wawe byarumvikanye ngo haza n'umutipe uvuga ngo ngo ibaze reka nkubaze kuvuga amagambo 33 mu masegonda rimwe umuntu avuze ngo niki cyemeza ko ari ngwino ndebe bivuze none so uravuze ngo oya niki cyemeza ko ari we wikirije hari abagore barenze umwe shaje kwirye ko turarize ijwi rye rya urarize ko ari we abivuze waremene n'ese umvisha ari umugabo wivuze ashobora kuba n'umugore ese reka nkubwire uburamutse hano hinjiye umuntu akavuga ati aba bantu ni abanyamakuru uwo ukavuga ngo niki cyakomeza kare wowe cyangwa uriye mwese muri abagabo muri umugabo ariko so ubivuze ngewe mbivuze kuko ni umugabo nagiye reka nkubaze ese uri umunyamakuru oya none oya huma cyangwa twumve
kandi mbaza nyine reka nkubwire rera ahantu bitandukanye kuko ndi umugore umwe hano twicaye hano yego abandi ntaba ari hano sibyo bijya kumvikana ko ari ngewe ariko hari abandi bagore ku ruhande niki kigaragara hari abagore batandukanye nuwazanya amazi yo guhasabe mu dukombe ni umugore ariko ninde wabuze reka tunemere karimwe no ndebe wabivuze nta kibazo yego ese ubundi ubu bitewe na situation yari hari tutazi sibyo bitewe na situation yari hari tutazi impamvu yasimbutse urupango ashobora kuvivuga kugira ngo arebe ko yafashwa kuko sabe yarababaye mwana yarababaye byaragaragara mu rifite ahantu kuri metere 2 kuri zingahe ngiri warahapimye ashobora kuba yaragiye yaravukirekire ni kirekire cyane sibyo ni kirekire cyane yarababaye ashobora no kuvuga ati yego kugira ngo atabarizwe byihuse babone ko ari umuryango nyine ucitsemo igikuba byihute gufasha umuntu kuko yavuga hoya byari kugaragara yarivuga ati si uyu muntu ubundi avuye hehe nta muntu umuzi muri twe bikabakabanza bagashakisha aho avuye n'uwari we wabona kwikiriza byaru kwihutisha igikorwa kugira ngo kirangire bajyana umuntu kwa muganga batagiye muri detail ukuki uguye ubundi waruvuye hehe niba nta muntu muri kumwana ukuzi n'iki n'iki kuki utabifata muri yo sens nge sindi kuvugira save please ntago ndi kuvugira sana ikibaze ibaze ngo ino ndeba gaca mu marembo magari sabaga agasimbuka ku gipango ariko hari umuntu numvise avuga inzira ako cyakora mukundi bibi mana hari umuntu numvise avuga ngo sabe ngo ngwino ndebe ngo hinjiye umuntu ngo aceye ku rupango ngwino ndebe ngahita mubwira ngo yaranje nawe urumuntu umugabo ushaka guheranje ngo nawe urumugabo ushaka uyu ariko rero ariko se niba yarari gusambana reka tunemere ko yarari gusambana ese bwo muhi ubu uwo muntu yakwinjira ngaho uri musambanira mu nzu mwakubwira ngo shaka huca umwanya wo kwambara umwanya wo gukora ikimwe ubu waba usohotse mwanya ki wambaye bigeze hari ku buryo waba urangije no gusota uwo muntu ataragera kuri iyo nzu ubwo muntu yabagenda ati nk'akanyamasyo umuntu yafite ubwoba atekereza nabi yambaye ate ko nta usambana yambaye imyenda aya hari no buryo utsura imyenda gacya ariko oya abantu basanganywe ese hari si mu rugo rwe si muri hoteli si mu handi hantu hoteli barayivuze barayi none ni mu rugo hari ari ubugomba kwiranja mu he bya bindi bajya bita ngo niwe ngo niba araki nkoko niko nyamyumva babyita ako se umuntu musanganywe musanzwe mukora ibyo bintu ako ke nkoko kaza gute kumuhuramo nakumburanye wenda mushaka no kusatisfaza akantu bita ngo nako kumara umururumba ushaka gusanga ari muri ubwo buryo washaka kumara umururumba se ku buryo sabe yafashe imyenda akambara mpaka akambara n'ingofero nayo marinette akambara n'umwanya wo none se ikibazo gihari icyo gipangu cyaba kingana iki ku buryo umuntu yava ku rupangu akayirinda ubwo agera aho hantu umuntu sabe yaba yambara se gute none se kwara makuru naje kumva hari umuntu yigeze kumva avuga ngo ngibaza ari kumuntu ushobora kuva ngo ku Ruyenzi kuko kose abatuye ku Ruyenzi ngo akaza n'imodoka ngo akayiparika Remera ngo akava Remera n'akamoto akagera hehe ngo akagera ngo zanu zahariya mu Gatenga nabwo ntagere ku rupangu akaza ntibugeze ku rupangu akaza ku buryo moto itabona naho agiye ibazo nange ibyo ndabizi ariko reka nkubwire kuba mbizi erega sabe ni umuntu mwana sabe ni umuntu wakosa sabe ni umuntu wasambana sabe ni umuntu wakora ikintu nyine kibi nk'umuntu ntago sabe ari marayika sibyo niba yagiye kwihana akabyizi umuntu wagakompreninze numva ari umugore we cyangwa se umuryango ukaba wamugira inama mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko mana ibyo bintu muri kuvuga kuri sabe nizo zanyu nizo z'abagabo sinzi impamvu yibasiwe izo ko wabaye ari umugabo wabikoze wundi wowe ubwo ari umugabo wanjye wabikoze nabica izi kamera zose nazimenagura mwamu muvuga mumaze iki arafunksiona n'umugabo namubabarira ku giti cyanjye cyangwa tukabyaranja nk'umuryango ariko nago wanya n'iki umugabo gutya ngo nurora icyaha cy'iki si wowe ufite umugore njye nta mugore mfite umwana wamukwe umwana aramuvanye ku mugore none ariko umugore asanga hanze ariko urega re umva nta kintu na kimwe sabe yakoze utakora niba yaranasambanye yaramaze ugasimbuka urupango njye nta gusimbuka urupango na sida
kusimbuka urupangu je nabikoze neza urupangu yitabaraga ngo muhira atamubona n'urugero yitabaraga ngo kumbanwa sasita yitabaraga yitabaye ubonano hari yanika narambuwa simbutse yasimbutse bumaze kugoroba gusa ngiye inama nagira sate nimba koko ari no gusambana no uwo mukobwa namufata mugira umugore wa kabiri cyana chakarayisa kwa banari keza kuko kubireka azabyemera koko kubireka niba basambana bari basanzwe banameze gutyo nta kintu wakora ngabireke niba koko barasambana inge siparya ngo nanyira yapfuye harya uretse ko buriya nandi urivugira ubusi musozi bashaka kuba batanasambana ariko ibibi abantu bavuga kuri sobe nashaka bihagarike niba bikora abihagarike kuberako ukiri ku isi kibi cyose ukoze ugomba gupfukishwe uyu munsi numvise bavuga ngo iriya ni inkoni y'Imana ngo ngo bayimurangitse Imana mu kubisengo natakebuka ngo biragenda bite ako namusabe namuntu mukunda pe nokuri nimbuvu cha kuba kundwa na mama w'umubyaye ngo ndaho mubeshya pe bo bizutse ni bado yema mama gara abantu barenga nka batatu bose kugira ko bamwanga naje naguhamagarira ijana ariko nyine niba koko ibyo bintu abikora nahagarike agerageze kubera ni waneza rubanda ako byibura agerageze kubanira abantu neza kugira ngo basi buki kuko imivumo y'abantu ibaye myinshi nabyo biragukurikirana hari izindi space zageze bakuri Twitter aho bajye bagaruka kuwashyize hanze ari amashusho bavuga ati ibi bintu wakoze ati ntabwo umuntu bifiye nabwo umuntu bigize ibi bintu wakoze ushaka gusengera umugore wa Sabe ati ibi bintu n'ubwenge buke wewe ibyo bintu wowe wabyakiriye gute ko washyize hanze n'amashusho washyize hanze n'amashusho ngiye ntacyaha mushyiraho kubera ko gushyira hanze amashusho byanze bikunze iri ya video nagari Clarisse wayifasha nabo yamugezeho kandi wayimuhaye ntago yahaye Clarisse wenyine nyikwerekeze nanjye ntago yahaye Clarisse wenyine mwerekeze n'iyindi itari niri nago uwafasha ama video cyangwa amashusho nubundi byari kujya hanze niyo mpamvu Clarisse rero kuba yabivuze kandi Clarisse buriya afite n'ukuntu ateye nyine kwe ku giti cye nyine hasi nayo uhazashize cyane no kugira ngo umwega ndarengana shwi ese mu mashusho ya mara ugiye kuyakoze kirebeye nkituriza ngo nta kintu bintwa ugiye mwihangana cyakora Sabe uragabura komeza ukora udutendo muri yariye koko aya bari ya niba mu nakomeze ikorera dutenda bagaburire byibura namwe muzamuke mube nkawe none se urabona mutari kurya muraga kaisi ayarukaga views nka ziri atavuze nubundi sa amazi minsi adakora ariko naye ngo yarari muri depression ako se rwo depression yabaye baramuroze yerekanye ngo baramuroze yerekanye ibipapuro ngo byuko yagiye ngo rwa Faisal kwivurizayo aya nawe muroze urumva ngo depression bamuteye rwose ngo amagambo bamuvuze ngo nabwo yaramukomerekeje bamuvuze iki bamukoze iki ngo ni byinshi byo bamuvuze rwose ibyo bamukoze ngo namaroza kaza ari muri social media kare nuvugwa ujye bifatiraho ngaho nyine ubirebereho ngaho ubu abantu bose bavugwa se barware depression wowe nuvugwa hari umuntu utavugwa se baramuvuze biramubabaza bigomba no kumubabaza unawe avuga abandi none se ubu na Sabe nawe ahita avuga ati nange bamvuze mfite depression hari ibyo ngibyo akubira Sabe undi buragira depression ese se umuntu uba ahantu ari sha nubwo kuguru kwavunitse kuri gutitira cya banze wayambaye na ekutera atabitayeho ntago yareka kubitaho byanze bikunze barabibona kandi buri yarega umuntu nyine nanagira ibibazo mujye munamuhumuriza niyo yaba ari amafutiye munamukomeza umuntu yavunitse mumukurikije amagambo ese ubundi kukimurira mu bibiwe kuki nta kiza murira Usabe nta kintu kiza yakoze na kimwe nayago wakoze ibyiza se nawe niyagize niyagiye bakamutera amabuye yego warambabaza singiye kukubeshya yego warambabaza mana arambabaza gusa ari imana ijye nyine imugendaho yego warambabaza abandi bantu batandukanye bavuze ati ibi bintu Sabe yakoze yabitewe no kuba umugore ngo amaze igihe ngo ari hanze ngo kandi ngo nk'umugabo ngo abagomba ku buryo yisayidira kwa kumugabo reka nacyo reka tujye kuri ntuze yuko wenda asambana na nuwana ngwino ndebe n'ubushize umugore yari ari hanze mba barasambanaga sembizo nzara ari muri reka store
Simba ngo afite muri castor. Umugore uko asohotse n'umugabo azajya cyenda. Oya ngo bafite muri castor icyo gihe ngo arimo kubaka ngo n'indi. Nuko uvuga ngo igihe cyose umugore asabata ari ngo nahita kuri castor. Eh. Nonde ubundi sereka ubundi sereka nkwibariza ubundi wa muntu. Ubundi Sabena ngwino ndebe basambanye bitwaye iki? Hari numwe gutwaje si byabo. Shana gusanga ndafite umwimerere kurusha n'umugore wundi. Kandi noneho buri uyu mugabo sha wagize buranumvise ngo Sabe ngo yanamuguriye imodoka. Nimba byarabayeho. Ariko rya makuru. Sabe kuri imodoka kayibwo. Ngo barakonfirmye ngo umugore wa imodoka ngo agende mu yumunsi. Ngo niyo ngo Sabe yamuguriye ngo ahubwo ngo ategeye ngo yategeje n'inzu. Wenda nayira hari wenda nuko mutarabimenye wenda nayira hari mubizi mute. Uretse ko Sabe afite amafaranga yanakora ibyo bintu. Nese ubwo iterambere ry'umuryango we ryaba riri kugana hagana hera. Nese umuryango n'umwe wenda arashaka gukora imiryango ibiri. Nese ubundi kuki Sabe mu muho umugore umwe ntibatamuhagije. Niba ubundi Sabe niba niba ngo ndebe yaremeye gutandukana n'umugabo we. Bikaba byararangiye. Ushobora gusanga divorce zitarabaho cyangwa se batarajya mu rukiko ngo babisenye. Kuba gusa batabana birahagije. Niba batabana bakaba batabana baratandukanye. Ubundi ngo ndebe si umuntu. Si umuntu wakora ikintu nk'icyo. Sabe ni bagiye kumusayidira ibintu bibatwaye. Cyatubabaje. Bace ko babaye basayidiranye. Sha. Baba biteje ahantu habi pe bagiye ahantu habi. Uretse ko niba hoteli barayigiye mama kavugwa ko namwe murashakira ubundi mama mushaka iki koko niba umuntu yarajyanye undi muri hoteli bikaba ibibazo akamwijyaniye mu muri kwe naho hakaba ibibazo murashaka ko babikorera mu Uganda ngo bajyana yo ngo igisenyi ngo hafata iminsi 3 ngo eh Uganda bajyanye ibas ari kumenya karakazi sinzi ko nona byumve akazi se katuma abantu batajya kurane ngo baruhuke no aha nimbaru kuruhuka se mwareka bakikaraza avuga ati ngiye najyanye n'umugabo wanje atariko ako se niba yarajyanye n'umugabo we nawe yaramaze ubundi abari mu bijye ubundi ngwino ndebe Christ amushaka hije urugo rwa Sabe n'urwa Sabe ahantu ruhuriye n'urwa Clarisse ntabwo rwubakiye ku rwa Clarisse nta n'urugo rwubaka nk'urundi Sabe n'umugore niwe bazi ukuntu babanye sibyo Nangu ino ndebe nta hantu bahuriye n'uryo na Clarisse niba rero bafashe bakisayide bakasayidirana ngwino ndebe akaba ashwanishije umugore n'umugabo ndumva ibyo bintu byakagiye mu muryango bigakemurirwa uyo yo niba nari bijyamo simbizi cyangwa sabunzi ariko ntago numva impamvu Sabe mwamwihaye Sabe nta kintu yakoze kidasanzwe ahubwo Sabe mu mukomeze kuko arababaye yaravunitse arababaye mwababaye kabisa kana kuntu harano akuntu tahavunikira ako rero ni nigiha umuntu arifata akamanukano gahari nuko nukugaragaza ubukwa akamanukano gahari n'umuntu mu gihe kinzi tuzajya gushakira mbogo ya hasa niyo shakisha arasambanaga ara yawe nabwenge yesha yisha plan B wenda gatavuga ati gateye umutekinisiye agatangira gukura nkitara cyangwa se niba harimo nka canary box agata yatangira gahita yifungura bati dore yari yapfu umuntu manuka hano nka hari ahubwo yavunitse gahoro kuko ni hari muri ya umugabo utaratekeje ibintu byose ngo atekeze nusa plan B kugera kuri za Z nabyo ni ikibazo ariko se ubwo wowe ujya kwiyahura umuntu bireba kandi hari itarusha guhita uvuga ati ritara reka nite nshaka turonovise none ze sibyo tuvuga ati ritara wonda wandi yari rimo kumyasa ati n'uno umutekinisiye twe tuzanye kwa kurabona nakagoferi yambaye acha guhitegira umutekinisiye yari yambaye nabi pesha Sabe wari wambaye nabi yari yambaye nabi nta muntu wambara neza agiye kugira ute ese ubundi kuki wumva ko yagiye kugira we kandi nawe urabikora agiye gusura mugenzi we atajyanye na ngwino yambaye uko sanswe yamba atajyanye na ngwino ndebe gusura mukuru wa ngwino ndebe kuki yajya ese ubundi ngwino ndebe sagira haba yego agira haba nize gucya tamutwariwe niba basambana yewe hari ukuntu biba bitameze neza bitewe n'amateka hari se n'ubyumva wowe cyangwa hoteli niba ko afite amafaranga kuki batagiye ahantu hadanje nge nako mva ahantu baragiye bagiye kuhasambanira sinzi impamvu numva atari byo kuryo umuntu aza gusura undi wunange niba naje kugusura nange mukanya naruka igipangu mvunika kaguru yeso yagitaruka wagiye ngewe ko niyo mpamvu ugomba kugira ngo aza gusura neza
ntimaburaza gukingura runka soka neza muri se sibyo niwanga gukingurirwa ibaze nk'umugabo waje yahita avuga atari ko bano cyo yose afite nibikoresho ibaze kucya tajyanye kamera Sajyana kamera niba nibugiye kwirashura kuzi bicyuho urajyana kamera bakavuga ati twahe turi gukora ikigano umuntu wafashe akavide umuntu wafashe video no umugome uzi video yafashe ibaze gusiga Karisa rega buranda kintu yashyize hanze nuko yashyize hanze kize ari hasi kuriya sha wa muntu nawe ariko baramwemeza hari izindi video se ngenda dufite tubiri Wanyeneka nka Saba arimo arimo kwirukanka. Oya nese. Ari gusoka munzu. Ariko se ari ako se wa mugani Saba kubera iki? Kubera iki yagiye agaca panya. Siyo maze mvuga mukanye. Uzi kugenda gufata niza furanga cyose. Dore aka moto kamugejeje. Wana ahantu ntuye. Aka moto kamugejeje buri nko kuri green. Aza mu gasipo. Kuva kuri green ukagera hano. Ako zabe we sha cyakora. Ubu sibana mfunguzo ya barasita. Zirabagendesha we, zirabagendesha koko. Niba ari cyo kintu yarakurikiye. Ziraza kubahukamo. Sha, nta kintu kino watekereza wamfura. Aho umuntu adasohoka mu marembo yaciyemo umuntu akajya gucana no kuri nuza kuri za senyenge za senyenge z'abashyira hejuru z'imifatango siko biriya bintu bingana no kukugwaho uzikara kumufatango kamwiruka gufashe ariko iba usiko hari igihe umanuka ahantu hari nk'ahari ariko sabara komeye usiko hari igihe umanuka ahantu siporo shokora amazi iminsi atazikora amagura agahita kwinjiramo nago mubizi bibaho bijya bibaho mwana hee ngaibaze iyo bimubwira ya myitoza amazi iminsi buratayikora ako umugore wagiye hanze nawe yaramuye mukiye ukiwe uteza ibibazo mu muryango ubundi umugore afata ukwezi kose yari hanze ukwezi koko arakumaze cyabirashoboka ako sabashobora kubakunda na ziriya tayi umugore we n'abanyameze kuriya nawe nyine umugore yajya avuga ngo abagore ngo ashobora kuba yamara ngo icyumweru ngo n'ibiyo ngeso cyangwa se atabikora umugore we Ewe na ngo atabikora ariko ngo umugabo we ngo kumara icyumweru akamara ibyumweru bibiri ngo barangwa umugabo stresse zibazamwisha ngo zibango zibazakwishe pe sinumvise se bundi ngo iyo wimye umugabo ngo nimba ngo abamarayika baba bari kukuvuma ngo niko abameze rimara ariko ngo ni umugore wawe ni umugore wawe nyine wo wisezerano nyine uwo ni umugore wabisezerano eh na enzi kari bose ashigo ari bose urumva ubibaza ibyaha abagore babikore kuno bingana ubu twazarimbuka twe twose twarimbuka mbere ariko none uzi ikintu kigezweho nta mugore nta mukobwa ukima abagabo basigaye babiyimira gakure bakavuga ati sister wese ntago abakobwa zikuno bimana kwara dodo zawe kobwa araza kubwira atari ko byite bya wati abahungu aho abahungu hari uwo nzi ngo sabe himye induru zirafuka ubwo nawe ubwo nawe ushobora gusanga ngo nawe yarese ashinga cano nawe ubwo nawe azaza umunsi umwe nawe arahaje abahereza ibaza ariko kugira ngo umuntu musaba kwime ariko wabona ko nawe uri bihanze cyakoze cyane zizabakorera namabara uziko muzigaye muvuga abantu nkaba no musigaye muvuga ibintu bibi gusa nabuze ahantu havugirwa ibyiza uretse kwa manibu umuntu yibonera abasetsa gusa ahantu hose ni ibibazo bibaze hari umugore nigeze kumva kuri space nawe ari kuvuga ngo ariko ngo niba muri abagore ngo yamwabuze iyo mukuru ngo content nyinshi ngo zirahari ngo mwaje ngo mukwereka abantu ko muteka iwanyu ngo mwaje mukabereka ngo ko mwambara neza Matiko aracuruza gendure ya Clarisse katari kurebwa ahubwo mukora udutendo twinshi Clarisse yibere ikiganiro mukanya ngo dore cyagipangu aya mushobora yigeze neza ndaje nyikwereka igipangu rega ndahazi nushaka kuze nkuma kujya ndahazi mwana ntese ari ahantu yazanye uburaniho niho ndahazi ni urupangu rushaje rw'umutu Nisara hano nabonye ko mbona hapavumye harimo na muzarabisa byaguye. Harimo akantu kameze nka karima hanze kazengurutse rupa kameze ukuntu ku rupango gutya.
nagari na nagari habi nagari nako nagari na nagari heza pe sabe ni baragiye kuhakorera gahunda rwose ebana ni habi ariko sabe rero iga hantu uzashaka agakarine cyangwa sukagure uje wandikamo plan B na C na D na E na F kugute nibijya byanga muri B ajye muri C Si ni byanga uje muri D kuko nago none se ubundi tutirengagije ubundi sabe niwe mugabo usambanye bwa mbere mu public figure ko mbona byabaye induru ni ufatiwe mu cyaha ye mwereke se nabandi nge nkwiyerekera ama video mbikwereke ko ariko nati kungira nana abone umwanya w'ibyo bintu mbikwereke banarenze mwebwe mwamwigira nibiki sabe zahubwo yakoze bize nk'izo video zindi nituzigwaho nazo oya nanubwo ntabwo zigeze cyane abirenze ese katambaye ubusa yibaza abaye nka jihad tukabona gasununu Ah, jihad we yaneye n'umwako nkibona iri ya video telefone yange bahise bayiye Hesi kwama rwose biba birarangiye. Yakuze live kuri nza kuri Instagram n'umuntu aramubwira. Wagenda ngo ufite agasununu. Ariko se bundi muzipima. Undi mukobwa banaraje we nkusabye sinaguha. Kintu kibi nabonye nuko rwose atagize. Ngo musiramu. Naga ari umusiramu. Iritikuro ryaje kuzamura ikindi kibazo. Uwitwa Ndimbati abaraje avuga ati uyu sabe bino bintu bikanye kanya bikono kanya birimo kumubaho. Ningaruka nange z'ibyo yankuriye. Agenda. Ati kubera ko kira kiganiro mugifata ati mwagifashe muri babiri kandi wari kumwe na Chita. Ati kandi Chita mwanze kucyapudinga kwa Chita ati bangomwa ko mucyaproding iwawe. Ati iki kintu kimbabaza ni kimwe ati nyifungurwa nk'umuntu uzereza ko wari warahemukiye. Ati wanze gusiba ikiganiro cyanjye cyangwa se wari wagiranye n'uri ya mwana witwa ko ngo yambyariye we uyu munsi avuga yuko na mwana ubyara. Ati ibyo bintu nabyo byarambabaje n'uyu munsi biracyambabaza ati rero nange hagarara wumve ingaruka z'ibyo nange wagiye unkorera urumva ibyo bintu byari byo Ndimbati aba yongiye kuvuga Ndimbati ari gukoreshwa nyine n'umujinya ni ukuvuga ngo abantu babiri bafitanye amakimbirane ikibi kibaye kuri umwe nyine undi aragiserebura nimba kuba hari n'uwo numvisha avuga ngo ahubwo se ngo nakaguruka mwe kavunitse ngo yagacika yose urumva nva ngo nyine ibyo bintu ariko birimo n'ubugome abantu baze kureba neza birimo ubugome kuko ntabwo nubwo waba nangisabe nago yambere umwana mwiza pe mu buryo bumwe cyangwa ubundi urabizi ariko nago nakifuza ko yavunika ngo Imana imwereke ngo nange ibyo yapi ikintu cyabaye kuri Ndimbati niyo sabada shyira hanze iriya nkuru uriya mukobwa ari kugenda nubundi akayikora n'ahandi bonago nibaza ko rero Ndimbati yakabaye avuga ngo koma ni sawa yakabaye ahubwo ababajwe nuko umugabo mugenzi we afatiwe mu cyanga kiriya cyangwa se mu cyuho nka gutyo akanono akanahavunikira yakabaye nyine amubwira ati ubundi havanga ngo aho umugabo aguye ndagomba kurenzaho twase n'umugabo n'umuntu sinzi n'umugabo yakabaye nyine amukomeza nago nubwo yaba yaramukoreye ibiki nago gira so yiturwa indi nta ngo ndabazwa nuko ngo yakoze ubuvugizi ngo bwuko ngo abana ngo bagiye kwicwa n'inzara ngo rero ngo uyu munsi ngo umugore ngo akabaye ngo yaramaze kunsezera mbwira ko ngo agiye gushaka umugabo ngo nubundi agiye gushaka umugabo ngo yagiye ngo niba ari muri Zambia none ngo abana ngo uyu munsi ngo ahantu bari ngo ari kwicwa n'inzara ngo yabajyanye ngo ku kibengo yo hejuru ngo bitaye ngo bahinga ngo icyaye Ndimbati se oya ibyo ntacyo mbizi ntabwo mbizi ariko bari yaranabajyanye n'ese ubundi Ndimbati yarabajyanye akabona wenda babayeho nabwira ngo samaraso ye yabazana kuko nahariya n'ubundi hari abandi akabarerana n'abandi ntabwo inkuru nk'iyo ngiyo ushobora kubeshya ubu bashobora kuyibeshyamo sintekereza ko Ndimbati yatuma abana be Ndimbati ndamuzi ariko ntago ntekereza ko yatuma abana be bandavura cyangwa bakabaho nabi kubera icyaha cya ba nyina cyane ko na nyina ari inaha Ndimbati yaramufashaga gakeya ariko yaramufashaga tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ibi bintu byabaye bisigira isomo ki
aba bitwa ko bari ku mbuga nkoranyambaga bisigira iki somo ki aba bitwa ko bagomba kuzana amatiku nibazana izindi nkuru nziza za fasha societe nyarwanda bibasigira somo ki muri rusange ubwiye rero abantu ba social media cyangwa ba youtubers ngo mureke ngo inkuru mbi cyaba bigoye ko ibyo bintu nabivuze kenshi ngo babireke ariko ntago nigeze mbona babireka ahubwo bakuraje mukore dutendo twinshi kugira ngo bavuge kuko nabonye ari byo bicuruza none se Sabe ntagaburiye Clarisse Gendure views Christ ari kugira ntago yigeze azigira kandi azigira ariko yavuze Sabe habwo Sabe na dufasha komeza kuri dutendo twinshi izo video muziduwe akomeza ko namwe mwese nabandi nabayago kugira ngo abantu barye bakomeze birire ukomeze birire none se ko mwanze kureka amatiku Rwanda barayakunda ako banyarwanda bakunda amatiku akunda amatiku rero twikorera itiku byinshi amatiku araryoha ya umuntu yashyiraga ku isana kayarya ariko ibi bintu no kubisesengura biraryoshye mwana biraryoshye kuko ibi bintu bifite positive bikagira na negative birashoboka ko Sabe yaba ari busambanye bwa mujyanye kimwe nuko hashobora kuba hari diru barimo yindi mutazi bitagombera kugira ngo babe bari bitagombera kugira ngo babe bari kuri kamera kinga cyangwa se na kamera kandi rega ngero undi se no umukobwa mwiza Sabe yanarongora nago birenze Sabe ajya ajyana kamera aho yari ku munuko agiye gukora ikiganiro babanze babakora ikiganiro n'ikirangira babo nibyo bakora ibindi bongere baze bakore party 2 ahubwo ngerekangira inama Sabe Sabe nimba ngwino ndebe ari umukobwa wabonye ko ari fresh kabisa kandi akaba yarangije gutandukana n'umugabo ganira n'umugabo yes ganira n'umugore wawe mu byumvikane ngwino ndebe aburugo rwa kabiri kuko nanone kuvuga ngo ndetse uyu muntu harabayeho ibintu nka biriya bigeze akuzi kugira ngo umuntu agere hakugurira imodoka cyakora uzani niba byageze nago nemera ko uwo muntu mwarekana ngo bikunde nimba rera ruko bimeze niberure abagore babiri abantu barabatunga nago birenze kuko kubwira umugore we ngo ndabiretse byo biragoye niba bikora uyu munsi atahe kuri yenzi ejo atahe yes ejo atahe ugatenga hariya gutyo gutyo nize sibyo ariko nawe rero nabagaje ibintu byose nuko ejo bundi nabagiye nahe hose yabibaho hari nyine iyo ufite ubushobozi bavuga ko ubundi kugira ngo ubone karakta nziza y'umugabo uwo ari we umuha amafaranga ubwo abe yabonye amafaranga yego kandi menshi nibwo ubona imico ye fresh ariko nibyo n'umugore kugira ngo ubone uwo ari we umutega amafaranga ese aba bose bari kuvuga se bafite abagabo ba mbere umugabo nuvanga umugabo mubana niwe wa mbere ntago nta kintu cyabaye kidasanzwe gusa Sabe ni ukuri rwose nimba ngwino ndebe ari muri iyo gahunda pe mugiro wa kabiri birangiye nimba kandi atari muri iyo gahunda komeza umwifashirize yibereho kuko afite abana bo kurira icyo kigabo cyangwa ino ndebe baratandukanye kigenda ubundi se kiramushaka ikindi umugabo afite agahinda k'iki niba umugabo atabana n'umugore we gewerekana na nihaniza niba umugabo atabana n'umugore we uwo mugabo aracyashaka iki kuri uwo mugore ariko ariko umuntu nyine ka gatima nyine akahe ni Christ yivugiye ngo umwana w'umuhungu ajye gusura ise sibyo yego nimba byaragezaho bumvikana atari ko abana bajye baza kunsura bigakunda ngiye wabo kinshakaho iki saho ariko n'umubyeyi bagomba gusura papa we ariko papa we n'abaritsura bakeneye kwikorera utuhe niba twaratandukanye mfite uburenganzira bwo guhitamo muhire cyangwa runaka uwo ari we wese oya ngwino ndi bagomba kujya sura umugabo we kenshi gashoboka icyaha ubundi akamwereka umwana nabivuze kuva kare umuntu waga complaininza akazana n'ibibazo umugore wa Sabe wenyine ibi bintu bimeze nka biriya bya Pamela na The Ben ngo The Ben yakoze ku mukobwa ngakurura ntuzenye niba umugore wawe atakompreninze ari amahoro mu rugo iwawe komeza wifashirize rega nangwe ino ndebe ni umuntu akeneye kubaho ese ubundi kuki mwumva mwamubeshaho nabi nshaka isereri izamuture hasi murashaka ko azagira uzarwara imigongo uzarwara imanda ari umwana abagore ngo barwara umugongo ni nde yabikubwiye ibyo ntibyumvikanye umuntu ari kubivuga ngo barwara umugongo udakira none se kuki mushaka kubeshaho ngo ine ndebe nabi
kimushaka kumubeshaho nabi kandi saba hari bishoboka mutwe udakira sabe komeza atafashiriza umwe niba unamufasha wanamaze mwakoze kudukurikira ibiganiro byacu nakagaruka turabashimiye cyane ciao ciao.